hyaihayi bakunzi ba Mr. John joinda tv nk'uko dusanzwe tubagezeho amakuru gatanu kuri gatanu itangazo risohotse gihutigwa ku baturage ba congo ndetse n'iki gisirikare cya n'uko noneho gutuza ndetse no kwihangana ku gihu ku gihugu cy'u rwanda byanze ndetse ubu ngubu kurizi isaha nyakuboha paul kagame akaba gasopo ku gihugu cya kongo guhora kibeshyerwa ndetse no guhora kibeshyera iki gihugu cy'u rwanda ko ibi bintu bimaze kugera kure ndetse ungbu akaba yihanangirije ingabo za FARDC ko byanze bikunze n'izongera gufatirwa mu ikosa bizaba ikibazo gikomeye cyane dore ko bamaze iminsi bashotora iki gihugu kandi nyakuba perezida ayabireba akitoreza kimwe nk'uko iki gihugu gisanzwe kitajya mu bintu by'intambara cyangwa se mu bintu by'agasigane kandi mu bintu byambaye na mbere yabanjije kubwira perezida kisekedi n'uko mu minsi iri imbere bakirwana n'uyu mutwe mutwa arimo makumyabiri na bibiri na gatatu n'uko yaje kugira inama perezida kisekedi naze kubyubahiriza ari nayo mpamvu kuri izi saha perezida kisekedi akomeje kuguma mu ruhirahiro ndetse no mu bujiji bwinshi cyane ndetse nyakubahwa akaba yaramugiriye inama ariko nabyiteho gusa mu magambo yaje gutangazanya nyakubahwa perezida ni uko yaje gutangaza ko igihugu cya cya kongo kiramutse gishaka ubufasha ku gihugu cy'u rwanda ngo yagira icyo amufashaho kimwe nk'uko ubu ari ibintu byoroshye cyane kugira ngo abashe kumufasha rero mbere na mbere kugira ngo tubaze tubagezaho amakuru ndetse mu buryo burambuye reka tubanze tubibwire ahasigaye ubundi dukomeze amakuru yacu kimwe nk'uko twabyiyemeje ko tuzajya tubagezaho amakuru yizewe kandi ya nyayo naho nde ubagezeho amakuru ni minisita joyinda kimwe nk'uko nta kijya gihinduka we utarakora sabone wowe ureba ikiganiro ukagenda utakoze sabusikurayibu urimo ucikanwa n'ibintu byinshi cyane urimo ucikanwa n'ikiganiro twa porodinze kugira ngo buri kiganiro cyose twa porodinze kikugerereho igihe ndetse nawe nagushishikaza kuyikora aho utarayikora hasi ubundi tugendane gatanu kuri gatanu naho nde ubagezeho amakuru ni minisita joyinda kimwe nk'uko nta kijya gihinduka kuri misita joyini doti vi weho icyo usabwa ni ukuduha komantere kugira ngo turebe ko mudushyigikiye kandi nanone n'umuco wo gusima ni mwiza nta cyatuma tutabashimira ku byiza mugiye mutugezaho kuba duhari ni ku bwanyu y'uko mudahari nta kintu twakugezaho nawundi rero nk'uko dusanzwe tubagezaho amakuru nuko ubu ngubu igihugu cya kongo cyaba cyashyizwe mu kato ndetse no gushyigwa ndetse no gufatigwa ingamba zikomeye cyane yuko gikomeje gukoresha uburiganya bw'iki cyane ndetse no kubeshyera ibihugu bimwe na bimwe ko ari byo bifasha em makumyabiri kandi atari byo bifasha ahubwo akaba atarabona igisubizo O Mori nk'uko rero dusanzwe tubagezaho amakuru mu gace kabonagana aho ingabo za updf zamazwe kuhagezwa ndetse zikaba zari ziyobowe n'umujenerari ukomeye cyane mu gihugu cya updf ndetse ubu ngubu zikaba zigiye kwihuza n'igisirikare cya emu makumyabiri na gatatu ahasigaye ubundi umutekano ugakazwa n'iki gihugu uko tugiye kubagezaho amakuru arambuye mu buryo bwa nyabwo kimwe nk'uko weho uzajya ugeregezwaho amakuru yizewe nkuko rero bisanzwe tubageza amakuru ubu mu gace kabunagana ubu bitwaro bikomeye cyane bya m hayi makumyabiri ubu byatangiye kujya bihagera ndetse bikazamuka ku musozi n'umusozi udafite bikisha inzira bikishakira inzira kugira ngo babashe kugota uyu mutwe wa m makumyabiri na gatatu ariko byose bikaba iby'ubusa kimwe nk'uko ibintu byose bikomeje kuba agaterera nzamba mu gihugu cya kongo ubu ibintu bimaze kuyoberana mu buryo bumwe cyangwa se មួយវុឌ្ឍោអប៊ុនឌី ayandi makuru tugiye kubagezaho kuri izi saha perezida perezida Kisekedi di ubu aho yaje kugaragaza ndetse no gushyiramo imbaraga zikomeye cyane kugira ngo abashe gutanga umusanzu w'abasanzwe bavu batavuga rumwe n'ubutegetsi bwa uganda izi ngizi akaba ari inyishyamba za adf zaje kwemerwa inkunga na Gisekedi ko bagomba gukora iyo bwabaga ahasigaye ubundi iki gihugu cya uganda kigategwa mu buryo bumwe cyangwa se mu buryo ubundi ayandi makuru tugiye kubagezaho ni uko bikimara gutangarizwa uyu muperezida wa museveni yaje gukaza umurego hafi y'umupaka uhana n'imbibe y'igihugu cya congo hasigaye ubundi bikaza kuvugwa ko ubu ibintu bimaze kugera neza ku mutwe wa emu makumyabiri na gatatu ndetse n'igisirikare cya eopudiyefu bikaba biri gukora gukorana neza ndetse bakaba bari kwivugana abacancuro benshi cyane mu buryo bumwe cyangwa se mu buryo ubundi ndetse ubungubu kuri izi saha ubu abacancuro bakaba basigaye ingereri n'ubwo banze kuva ku izima kugira ngo badasebya igisirikare cyabo ndetse ngubu bikaba bimaze kugenda nk'aho ari agatereranzamba ndetse ubungubu ibintu bikaba bimaze kurenga urugero nk'uko dusanzwe rero tubagezaho aya makuru twe twavuze kuko tutazigira tubahemukira kandi ko tuzabana namwe buri saa n'umunota kandi tuzi yuko bizabaho mu buryo bumwe cyangwa se mu buryo bundi nta cyatuma rero tutabashimira ahasigaye ubundi tugendane caanukwa caan ni wa mwana wa nyumusamariyane utarasama ngo icyaweho icyo usabwa kora ibyo twakubwiye ahasigaye tugendane caanukwa caanukwa kimwe nk'uko mukomeje kudusapotinga duhari ku bwanyu y'uko uko mudahari nta kintu twakwigezaho ni nayo mpamvu tuzajya tubagerezaho amakuru ku gihe ayandi makuru yihutirwa atugezeho ni uko ubungubu i emu makumyabiri na gatatu imaze kubarura abaturage baba bashimutswe ndetse ngubu ikaba igiye kubarokora byanze bikunze mu gihe kitarenze amasaha atanu iri tangazo rikaba risohowe na na nyakubahwa macenga ndetse ngubu akaba ubu ari mu myitozo ikomeye cyane kugira ngo babashe kujya kubahora aba baturage bashimutswe n'ubutegetsi sibwa kisekedi ndetse ubu ngubu bakaba bizeye ko bagomba kubazana kandi ngo batabazana iki gihugu kikagwa mu kangara kangaratete mu bintu bisanzwe kandi ibiri ku maso agaragara ndetse ubu ngubu kuri izi saha ibintu bikaba maze kuba agaterera nzamba ndetse na karushya nzamba ndetse ubu ngubu iki gihugu cya kongo kikaba kimaze gufatirwa imyanzuro ikomeye cyane ndetse n'amahanga amwe na mahanga, amena, bamwe muri iyi minsi ubu bikaba bimaze kudogera muri iki gihugu na wundi rero wabageze aho amakuru ni misita joyinda reka amakuru yacu tubashe kuyasohoreza hano kimwe nk'uko duhari ku bwanyu y'uko mudahari nta kintu twakwigezaho yari misita joyinda mwe icyo musabwa ni ugukora sabone cyangwa se sabusikorayibo wowe utarayireba gira amatsiko urebe iyi videwo ubashe kwisangiza bagenzi bawe ndetse utunagendane itanu kwa canu turaza kubagezaho ayandi mukanya